Shalom, shalom, amahoro y'Imana bane namwe. Amazina tumusime Juliet, kiganiro The Blessing Show, aho muri ariho hose ndabashuje. Hanyuma buri gihe tubazanira abatumirwa aho tuganira byinshi birambuye kuri bo. Uyu munsi rero turi kumwe na couple ya James ndetse na Daniella. Bagiye kutubwira byinshi ku bijyanye na biography yabo, buryo bamenyanye, buryo music yabo imeze, buryo babayeho, kurusha kugira ngo hari uwo byafasha, hari uwo byavana hamwe, hari nawo byakugeza bitewe nuko babayeho. Imana ibaha umugisha. Ariko uyu munsi ngiye guhera kuri James, of course umutwara bari uwa mbere igihe cyose. James, umeze ute? Meze neza cyane. Urakomeye. Kuri wowe rero ndagira ngo duhe biography yawe gatoya, background yawe ku giti cyawe. Nitwa James Rugarama, amazina yose ariko ndangamuntu. Ndi umwana wa gatanu mu rugo, abakobwa babiri n'abahungu batatu, njye gucura. Ndi married, mfite umugore umwe nkunda cyane, Daniella, n'abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Ndumva ari ibyo. Yes. Tukoze nk'umuhanzi, ariko ndagira ngo tubwire kuri wowe kwinjira muri music byaje gute? Natangiye kubikunda kera, ntabwo natangiye kubikora kera. Nakuze mbona bakuru banjye bacuranga za gitari, nanjye ndabikunda, nkajya ndirimba mu cyumba. Kugeza igihe natangiye kujya mu choirs, natangiye kumva nshobora guhimba, nshobora kuririmba, nshobora kuririmbana n'abandi. Ariko navuga ko byabaye official igihe nabaye married, igihe nashatse Daniella, nibwo numvishije. Byari byihishe ubundi. Ntabwo byari byatangiye kugaragaramo gakeya. Okay, urakoze cyane. Daniella, amakuru meze neza? Okay, kuri wowe rero tubwire nka Daniella. Daniella ni muntu ki? Nitwa amazina yanjye ariko ndangamuntu kiza mitavu Daniella, ariko ubu nitwa Daniella Rugarama kwera izina ry'umutware wanjye. Ndi umwana wa gatatu mu bana batandatu, abakobwa babiri n'abahungu bane. Nkaba nubatse, mfite umutware umwe James, nkaba mfite n'abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Yego. Kuririmba kwawe mu muryango arawubikomora cyangwa ko mbona ko wamenyekanye cyane cyane kandi Imana urayifite n'amavuta urayafite? Ese hari umuntu bikomora cyangwa ni ibintu wabonye biza mu muryango? Sinzi wenda ko nabwo ngo hari uwo mbikomoraho, ariko abantu benshi bakunze kuvuga ngo bavukiye baba ari abakristo, bakumva ko no kuririmba wenda ari ibintu bisanzwe, ariko ni impano idasanzwe Imana iba yaguhaye, kuko nk'iwacu mu bana tuvukana n'inge nyine ubikora. Abandi nyine bari mu bindi bisanzwe. Nta handi nigeze mbona nyine bigira imbaraga nyinshi cyane muri famiye yanjye, ariko nisanze nyine wabyisanzemo. Byatangiye ryari kumva ko ufite iyo mana? Narabikundaga guhera kera pe, ariko ntumva sinisanga kujya mu makorari cyangwa iki. Ariko muri secondaire, niga muri secondaire, nibwo nagiye muri korari ya class. Buri shuri ryagiraga korari yaryo. Then aho ngaho niho natangiye kubikorera. Naba natashye no muri vacances nkaririmba muri korari worship team yo mu rusengero, ariko ari ibintu bisanzwe nyine biraho. Biza gusohoka ryari kumva ko ufite iyo mpano rero? Wabitewe n'iki kumva ko wasohoka ugasohora iyo mpano? Kuvuga ngo aho nasohoreye impano nayisohera uko mbanye n'umutware wanjye. Ntago ndi umukobwa, namvaga ntekereza kuba naba umuhanzi ngo numve nakora ibintu byanjye. Oya. Icyo igihe nabimenyeye nuko Imana yampaye umutware ubikunda kandi umpushinga, ushyiramo imbaraga ze. Rero yacuranga akambwira ndirimbe, nanjye naririmba bikavamo. Birajyanye, harimo injyana. Ukuvuga mwari mwarabuze uwuzuza undi ngo bisohoke. Rero Imana igihuza abantu rero ifite impamvu yabyo. Wow. Okay, noneho rero muvuze kuri icyo kintu munyutsa, noneho tugaruka uburyo mwamenyanye, sibyo? Daniella na James mwamenyanye gute? Bwa mbere muhura mwahuriye byagenze gute? Reka mbere kuri James. Twari duturanye Kimironko, twari tunaziranye, ariko byabindi umuturanye gusa, umuturanye twaduturanye. Ariko igihe twagiye kuri university mu Bugande niho twamenyanye cyane. Namusanze muri korari, namusanze yo already
ari muri korali ari umuririmbyi mwiza cyane ubwo yavuze ko yaririmbye cyane tubana ariko yari umuwashipurida mwiza cyane kuvuga wowe wakunze impano yari murimo wari umufana we mu yandi magambo muri worship team twarabanaga muri worship team yari umuririmbyi mwiza ariko twari tuziranye umva abantu babiri bahuriye mu gihugu kimwe muturanye muhita muba inshuti cyane naho ngaho byatangiriye then tuza no gukora na team y'abandi batwara abantu bane harimo na Rugamba Serge n'umuzi undi bita Gatete muri Gisubizo ministry twari dufite group y'abantu bane tugira n'indi group bita Shining Stars mo n'abandi bantu i Kigali hano wenda mutazi b'abacuranzi twagiraga teams eshatu duhurira mu worship team n'izo teams zindi ebyiri naho ngaho nyine fellowship yanjye nawe naho byatangiye kugira cyane mukorana umurimo yego ariko utarafata gahunda yo kumbwira ati wenda gusa twari inshuti cyane nkari inshuti best friends hanyuma rero iyo step yaje koziti ndakeka ko Daniella ibyo ari byo byose ntabwo ibyo yabyitagaho sibyo cyangwa nawe waramureba ukavuga ati ibyo ari byose umuhungu ndumva mwiyumvamo byari inshuti wumva gutanabitekereza ko byanavamo wenda nawe ntaho byatekerezaga okay natubwire ko byaje ko kuba byarahereye kuri side ye byahize gute icyo gihe twari aba friends cyane hari n'igihe twasigaraga ku mashuri abandi baratashye tugifite tugomba gukora cyane ko nagiraga n'umurimo nkora mu Uganda nawe yarafite abasaza be biga no mu gihe abandi batashe abandi banyeshuri bigatuma dukomeza kubana ndagira mbona ko byavamo mubwira ko mukunda nta byatangiye urabimubwira wowe mubwiye mwisigaye ku ishuri sinibuka neza icyo gihe ariko ibyo nari mbivuze ukuntu umubano wacu agenda gukura igihe abandi banyeshuri badahari twe tukaba tukiri kumwe ariko sinibuka neza sinanakwibuka n'ukwezi nabimubwiriyemo ariko byari mu 2014 ukiri kwiga mutarasoza turi Uganda turi mu mwaka ukurikira wa nyuma yes Daniella kibikubwira byaragutunguye cyangwa wumvishe abyakiri icyo muri wowe nk'umuntu mwarimbanaga nk'umuntu wari uzi inshuti yawe ntabwo nabyakiriye nabi ko numvise hari ukuntu nyine Imana iguconnectinga n'umuntu ngo yakubwira ikintu kumva ntabwo kigutunguye numvise nyine ntacyo bitwaye niba Imana ibishyigikiye bishobora kuzavamo ikintu kizima so nukuvuga ku giti cyawe yahise aguha igisubizo cyane yabaye intwari kuko akenshi bikunze kuvuga ko abakobwa baguha wait mbanze misengere mbanze mbyigeho ntabwo yigeze akuvuna nanjye urumva nabimubwiye numva ari shuwadi ko twaturi inshuti cyane wizeye numvaga nizeye kuri iki kintu uba ufite kwizera ko ari butagusubiza atakugoye wow bravo rwose ntabwo yigeze akugora Daniella ahantu hambere James yagusohokanye wenda kugira ngo wenda akubwire n'iryo jambo urahibuka no kubanza nkatekerezaho gakeya ntabwo wibuka aho wenda twajyaga ni henshi kuko mu buzima bwe n'umuntu ukunda ibintu byiza no mu rugo nibwo buzima bwacu n'abana bacu twatembera tukajya ahantu heza tukaganira n'abana bacu rero ni henshi ahantu mwahuriye bwa mbere ntabwo uri kuhibuka aho twahuriye bwa mbere cyane ahandi yasohotse akubwira ati ndagukunda kuko ntabwo atabikubwiriye ku ishuri siwe muhire mu ishuri yaragusohokanye ndahibuka ariko ndumva atari ngombwa kuhavuga ariko ni muri Uganda urakoze cyane hanyuma urugendo rwanyu rwa music ruratangira ibyo byo byose mumaze guhuza mumaze gufatanya urugendo mwavuze ati reka tuzamure dukorera Imana byatangiye gute rero kugira ngo murusheho gukorana mutarana abana tutarabana ndibuka ko hari n'indirimbo twahimbye muri babiri gusa turi babiri numva ari nk'eshatu then tubona ko nyine yari ibintu bishobora kuzakura tumaze kubana nibwo twabaga mu buzima bwo guhimba indirimbo ndetse hari n'izo dusohora ubu ngubu twahimbye icyo gihe nk'iriya nkoresha nayo iri mu ndirimbo twahimbye mbere kera
mwatangiye gukora mwese mutangiye gukora mwenyine cyangwa mwakoraga no muri iyo team tutari abana twakoraga muri iyo team mutangira gukora mwarabanye muri babiri yego ariko mbere natwaye indirimbo 3 mbere babiri tutari abana wow hanyuma ndagira ngo kuri iyi side ya Daniella tubwire kuri wowe niki ubona mwakoze kugira ngo mumenyekane kuko ibyo ari byose muri abantu mpuzwi muri gospel cyane kandi mufite iyo mpano ni irihe banga mwakoresheje kugira ngo mumenyekane ntacyo navuga twakoze kubera ko iyi ni impano y'Imana iyi ni gift ntago navuga ngo n'undi muntu agenda agikore kugira ngo azamenyekane ntago kumenyekana hari pushing twashyizemo pe no buntu bw'Imana gusa byarizanye no buntu bw'Imana byatangiye ryari kubona ko noneho mugiye kuri public tumaze gukora amavuta imaze gusohoka twumvaga ari ibintu twebira aho bisanzwe twumvaga ari message dutanze kandi uko Imana izayishoboza izagera ku bantu runaka ako ntago twumvaga ko bizamera nkuko byabaye rero ni ubuntu bw'Imana ntacyo navuga nta banga ririmo Imana yarabikoze twisanze twagiye twumva uko abantu bagenda badusubiza baduhamagara badushaka twumva n'Imana yakoze umurimo ukomeye yego James kugeza ubu mufite indirimbo zingahe ziri codinze cyangwa ziri codinze ubu ni indirimbo 10 hari nizo turi kurangiza ko basanze hari nizo turimo gukora izo mufite noneho zose hamwe twamenye umubare hari nyinshi twahimbye turi mu Bugande nyinshi ntabwo namenye uvuga ngo hari agasetse gapfundikiye mutarapfundurira abanyarwanda ni nyinshi wow aho ngo mise nibaza akabazo ninde muri mwebwe guhimba kwanyu kuza gute indirimbo zanyu muzandika gute bigenda gute Daniella ntabwo navuga ko ari njye uhimba ngenda supporting ariko ibitekerezo byose even na melody Imana yamuhaye impano yo kubyumva Imana iramuganiriza cyane cyane nk'iyamaze iminsi asoma Bibiliya hari amagambo agenda avanamo akayanotinga ahantu rero iyo agiye guhimbara igihe afata gitari ya magambo akaba yatangiriraho rero indirimbo zose ni James wazihimbye ngenda supportinga nkaba nanaririmba kumva wenda uko bimeze yakumva bitaryoshye akashaka ukunda bihindura arakudeleka mbega niwe ni wowe uhimba ziza gute none reka ngo kubera ko ari wowe kenshi avuze Daniella avuze ko ari wowe indirimbo nyinshi ni wowe uzihimba ni wowe uzandika ese uzandika ute biturukaye biza gute guhimba buryo ngiye Imana ibimpamo ni hari igihe Imana impa nk'ijambo mu gihe cy'ukwezi amezi angahe ibyumweru bingahe najya mu rusengero bakarivugaho asoma Bibiliya rikakomeza ikagaruka amenya ko ari Imana ishaka kumbwira kenshi nuko bigenda hari notinga down noneho Imana ikampa igihe cyo kuri develop ubwo nabandi mo ndasoma ikampa revelation kuri rya jambo komeza rikaguka nakurikira abavuga ubutumwa batumva bararyaguye ngahita menya ko iryo jambo hari Imana iri kurivuga kenshi hari ibiri kutubwira twebwe personal message yacu iri personal ariko nkavuga aterekana nayishyira no mu ndirimbo akenshi abari indirimbo zose abari message yacu cyangwa se amasengesho yacu twumva ari ku mutima yo gusenga bene ntacyo twashyira kuri melody tukashyira muri studio indirimbo ikaze nuko biza ntabwo ujya uhuta cyangwa ngo werekwe we ni ijambo rikuzamo okay na Daniella ni indirimbo yatumye mumenyekana cyane kuri mwebwe mwakoze igatuma wenda mugaragarira abantu iyo tubona nyine abantu benshi bazi ni amavuta izindi zagiye zishamikiraho ariko amavuta ni abantu benshi amavuta yaturutse kuri nde James yaje tuyindirimbo n'abatari ibanga iriya ndirimbo yaje igihe twasomaga mu matayo 25 y'amaganya y'abakobwa 10 naho yatangiriye noneho uretse ko twatunamaze n'iminsi dusengera amavuta ariko tugeze kuri kiriya cyanditswe turagisobanukirwa cyane
gusobanukirwa niko gufata gitari tuyishyira muri melody kugira ngo dusharinge iryo sengesho kuko kiriya cyanditswe n'icyo ni umugani Yesu yaciriye abakristo ntabwo ari abantu batari abakristo kuko ngo ni abantu b'abageni rero abageni ni abakristo n'itorero rya Kristo rero uwo mugani uteye ubwoba uteye ubwoba no kuvuga ngo hari abakristo benshi batazajya mu ijuru kuko bazaba badafite amavuta muri bo batari ready rero turavuga tugomba gusharinga iyo message niko twagiye muri studio turayikora koko tubona Imana igejeje ku bantu benshi. Okay, ni indirimbo yanyu ya mbere mwakoze kuko hari igihe usanga umuntu ashobora kuvuga ati nk'abantu badukwiye kuvuga ati indirimbo yabo ya mbere ni Mamavuta kuko abantu benshi baza Mamavuta sibyo ariko usanga atari yo ndirimbo ya mbere cyangwa atari niyo ndirimbo muvuga ko ari yo ndirimbo mwumva muri mwebwe mukunze mu ndirimbo mwahanze so nagira ngo mumbwire kuri mwebwe ni indirimbo yanyu ya mbere mwavuga ati twakoze muri studio Mamavuta ni ya mbere twakoze muri studio sure wow ifite rero yo kumenyekana niyo ya mbere gusa nta iri mu zanyuma zo twahimbye iri mu zanyuma yego iri mu zanyuma mwayanditse mwayihimbye nyuma muyikora mbere umva indirimbo nshyashya niyo umuntu aba yumva yitajyana muri studio kenshi rero twayishyize muri studio kuko twumvaga ari kudukorera muri iyo minsi ariyo ifite message yego tutitangiriraho koko inakora n'akazi okay kabisa yaragakoze nyuma yaho muza kugira ngo dukore concert nziza yamenyekanye concert ya navuga ko yakoze ku mitima y'abanyarwanda ariko nagira ngo mudusangize urugendo rwa concert yanyu yagenze gute mu myiteguro yayo iriya concert cyari igikorwa cyo kwizera dufite uburyo buri muntu aba afite uburyo avugana n'Imana yiwe afite n'uburyo ayizeramo byatuje ku mutima turavuga ati tugomba kugikora ndetse no ku mutima Imana dushyiraho arena Kigali arena ubwo cyari ikintu natwe byari bitugoye kubyumva ariko turavuga nk'uko byatujemo reka tubikore kuko dufite ibihamya byinshi by'ukuntu Imana yagiye ikora ibintu bimeze nk'ibyo ngibyo nuko twatangiye dutangira ntabwo navuga ko twatangiye dufite n'ubushobozi bwari almost 0% y'ubushobozi bwari bukenewe ariko Imana itangira gufungura imiryango already no munsi wa mbere twateye first step twatangiye kubona imiryango iri open Imana yari yarateguye already ku buryo byadusubijemo imbaraga koko ku Imana birimo then buri munsi wabaga ari umunsi w'igitangaza kugeza ku munsi wa arena mwateguye nyuma y'igihe kinini twayitangiye mu kwezi kwa 11 biba mu itariki ya mbere z'ukwa gatatu ngo n'amezi nk'ane imyiteguro yo yari ijyanye yo kwizera no kubona Imana kuko twizeye Imana twagenda tuyibona buri munsi concert yagenze neza cyane twashimye Imana cyane na n'ubu turacyashimira Imana ndumva ari ya urakaze cyane Daniella kuri wowe witegura concert ni ikihe kintu kuri wowe concert nyuma wenda mwarayiteguye ese hari imbogamizi mwarahuye nazo muri concert cyangwa uko mwabiteguye niko byagenze ntabwo byabura ko habura imbogamizi kuko ibyo uba wifuza byose hari igihe bitagerwaho imbogamizi cyangwa urugendo rwacu kugera kuri concert byagenze neza uko twagerageza gukoresha imbaraga zacu Imana iradusapotinga yaduhaye imbaraga zo kubyihanganira kuko gutegura concert imeze kuriya ntabwo byari byoroshye byari biremereye bisaba umwanya uhagije kugira ngo natwe tubashe kuboneka rero imbogamizi ya mbere cyangwa se ikintu twabonye cyatubangamiyemo ni imvura yaguye muri concert yaguye saa 11 hari abantu benshi bifuza kuza muri concert baraduhamagara bamwe badutesha umutwe tutari kujya no kuri stage biratubabaza cyane ko imvura iguye kandi hari abantu benshi bifuza kuza muri concert yari nyinshi ku buryo yagejeje nka saa 6 z'ijoro abantu benshi bose batashye saa 6 saa 5 rero icyo kintu cyaratubabaje mu rugendo rwose rwa concert ariko Imana yarahabaye abari babonetse nabo babonetse kandi ubutumwa twifuza gutanga twarabutanze
Imana turayiha icyubahiro mu byo twabonye byose. Then nyuma ya concert niki kintu byabigisha ibyo aribyo byose utegura ikintu ukabona kiri kuba ukabona nyuma yaho hari isomo kuramo cyangwa hari ibintu bigusigira hari impinduka bigusigira ibyo aribyo byose ndagira ngo mudusangize n'ikihe kintu cyabigishije nyuma ya concert. Concert ni ikintu cyiza message numvaga inandi no ku mutima. Concert ni ikintu cyiza ariko ntabwo ari cyo kiri priority ku bakristo. Kiri mu bintu nizana nyuma ya concert cyane. Kandi nanabwira abandi bahanze abakristo abahanzi b'abakristo tureke kwibanda cyane ku makonseri, tureke kwibanda ku makonseri cyane, tuyakore ni secondary, haba primary ari ikintu cyangombwa cy'abakristo aricyo cyo kuvuga ubutumwa. Konseri zibamo yego kuvugamo ubutumwa ariko habamo mu ruho mwinshi cyane kurusha kujya ku muhanda ukabwiriza abantu. Rero konseri nabwira abakristo icyo nicyo nize cyane abantu ukimbajije. Tugomba gukora konseri ariko zigomba kuba ari nke cyane. Amavuga butumwa ari outreaches zikaba nyinshi kurusha amakonseri. Ku konseri gutwara amezi 5 uri very busy urushye cyane udakora umurimo uko bikwiriye. Numva cyaba ari ikintu kibaga cyo cyane nicyo nize kuko ayo mezi ariko n'undi musaruro munini cyane wari kuruta n'uvuye muri konseri. Tugomba gushyira imbaraga cyane muri outreaches, mavuga butumwa, making a disciples kurusha konseri. Icyo kintu tuzakivuga wenda ni gutaha cyane kurusha. Urakoze cyane. Reka ngaruka kuri side ya Daniella, wowe niki yakwigishije? Iyo ni side ya James, ko wowe niki yakwigishije wabonyemo? Ndumva icyo kintu twarakiganiriye twese twarakiyumvisemo nuko twumvise bigomba kugenda kuko harimo inyungu nyinshi cyane kubona souls z'abantu kurusha uko gukora concert abantu bakuzura abandi sometime bakaba batanabonye n'ubushobozi bwo kuza muri concert. Ukabona muri make babandi bari bakeneye kumva ubutumwa bwawe ntago ari bo baje muri concert. Rero icyo twumvise turi ku mitima n'ubu ngubu turumva twabwiriza cyane kurusha uko twakora ama concert menshi. Concert ziba ziri limite ku bantu runaka bitewe n'iyo price abantu babashizeho. Ugasanga natwe ntago aba ari ukuvuga ngo bayishyizeho kubera inyungu bakeneye, ahubwo bagira ngo wenda bakavaringa ibyo bindi bakeneye, ariko haba hariho limitation. Ntago abantu bose bakeneye kumva ubutumwa babubona, haba hari imbogamizi cyangwa se limit. Rero twumva ahubwo twabwira abantu buri muntu wese ukeneye ubutumwa akabubona, n'utabukeneye ukamusanga ukamubwira. Rero twumva niyo decision twafashe, tumva tuzakora kubwiriza ubutumwa cyane kurusha uko tuzakora amakonseri menshi. Cyangwa se ibitaramo biri free kugira ngo abantu nabo n'abadashoboye babashe kubona uburyo bumva. Kuko hari igihe wa mugani usanga wa muntu ufite ushaka kumva ubutumwa ariko akabubura kubera ya price. Hanyuma tugaruke wenda kuri gospel ministry cyangwa industry, bagira ngo mutubwire mwebwe mubona harimo amafaranga. Hari igihe abantu bajya muri music ugasanga babikoze business, sibyo? Ibaye nka business, abantu benshi bakunze kubivuga ngo twabikoze nka business. Umuntu aragutumira runaka makash gira gute cash. Ese mubifata gute mwebwe nk'abahanzi? Ubuhanzi bubamo amafaranga, ntabwo natinye kukivuga, ariko hari ikintu kimwe nize. Imana ntishaka ko turangazwa n'impamba y'ubuzima ngo twibagirwe impamvu y'ubuzima. Sinzi niba ukumvishe neza. Ntabwo Imana ishaka ko tugenda ku mpamba y'ubuzima ngo twibagirwe impamvu y'ubuzima. Rero bino birimo amafaranga ariko bamwe n'umutego mwinshi utuma abahanzi badakomeza inzira y'ubukristo. Yo guhita bashaka kujya muri industry cyane kurusha ko bajya muri ministry cyane. Icyo nicyo kibazo kindi nabonye muri bino bintu by'ubuhanzi. Ariko amafaranga arakenewe kandi araboneka, nayo araboneka nubwo atariyo ari priorité, ntabwo ari priorité. Ariko hari ikintu navuga kuri icyo ngicyo waruvuze cy'amafaranga. Hari ukuntu wari ukibajije navuga ngo bahanzi ngo ukamuhamagara amafaranga. Icyo cyo reka nyivuge
ntago ministry yacu turi focus ku mafaranga ariko kugira ngo ukore ikintu cyose ni amafaranga buri gihe umuntu aduhamagaye abashaka kumva ko byari biri muri studio kuntu kubyumva kuko nicyo aba yaguhamagariye ntago yaguhamagaye ngo ubwirize bakubwiye ngo ririmbe kandi iyo ugiye wowe ntubikore nk'uko bimeze muri studio rimwe aravuga ati ukabona ntiyishimye cyangwa nawe ntiwishime kuko bitagenze neza. Iyo ugiye wowe nk'umuhanzi ugenda ugiye kuvuga ubutumwa cyangwa ugenda ugiye mu kazi ibintu bibiri? Reka mbivuge neza. Iyo baguhamagaye baba akenshi bagira ngo bumve bya bindi bumvisha muri studio. Ntago nabyita nanone ngo ubutumwa kuko ubutumwa wari butanze kuri CD. Rero hari ubugiye ni nko ku bo expectation yabo. Sometimes ni byiza kuvuga ukuri nkuko abo bantu baba bahamagaye babishaka. Expectation yabo baba bashaka kumva ibyo mwakoze muri studio. Iki cyo narakize muri no minsi inga burya ushobora no kugenda ushyiramo messages wumva ziri ku mutima Imana kugiye kubwira abantu ariko expectations zabo bashaka kumva ibyo bumvishe muri studio. Exactly. Yego rero niyo mpamvu iyo umuntu aduhamagaye nagaruka ko dukeneye amafaranga. Actually hari nabo mbwira nkabwira ati ngwino urebe bande dukoresha kuko tugomba kujyana n'abacuranzi n'umupianiste kandi abacuranzi bo niko kazi bakora kugira ngo babeho nta kandi kazi usanga bakora nabo. Rero uba ugomba gukavaringa umucuranzi transport y'umucuranzi ukakavaringa icyumba cyo turepeteramo aya ni amafaranga bari menshi. Rero then tukaza tugakora n'abatubwira ubu ngubu turababwira ati muzakavaringa ibyo ngibyo tuzaza twe nta kintu dukeneye twe nuko dushaka kugira ngo tuzakora ibintu tumeze neza. Iyo ubona ukabona umuririmbyi ntabwo yakoresha amafaranga yakenshi ko nta n'amafaranga baba bafite umutegeye moto umutegeye imodoka nawe ukarimba umva uri umeze neza. Ni icyo cy'amafaranga cyo nicyo ngicyo. Hari abantu benshi ubwira ati ngo amafaranga ukeneye amafaranga ya transport y'abaririmbyi ndavuga ati ngo bagiye mu mafaranga nta kintu na kimwe no kuvuga ngo kuri side yawe aguhaye ibyo bintu byose bikagira gute wagenda rwose ugakurene kandi ukabikonezerewe cyane rwose udakeneye amafaranga ari ku ruhande yawe. Nayo yabonetse abari meza ariko ntabwo bishiraho nk'igiciro uzamangaye. No kuvuga ngo ababikora please James arabihakanye rwose. Yes Daniella kuri wowe abantu benshi bakunda kuva muri gospel akajya muri secular sibyo se kandi ukawabegera ukumva akakubwira ati wapi rwose gospel ntago biri kugenda sibyo ntago biri kugenda ngiye muri secular. Ese biterwa no kudasobanukirwa umuhamagaro w'umuntu biterwa no kurarukira ya mafaranga biterwa ubona ari iki? Ku giti cyaye ntago mba nzi ibitekerezo byabo kuko nta numwe ndaganira nawe ariko buriya ngiye ku giti cyaye mba mbona baba bahisemo nabi kuko burya ubutumwa kuvuga ubutumwa ukanabiboneramo wenda niyo transport wenda y'ubwo buzima nibyo bitanga amahoro kurusha uko wajya kwigana abandi ukagenda uko ingendo y'undi iravuna. Ku giti cyanjye rero mba numva ntago nzi ibitekerezo byabo ariko mba numva nta mpamvu yo gukora kugira ngo ubona muri make abagize yashyize intumbero ye ku mafaranga kugira ngo abeho ariko no muri gospel harimo amafaranga rero watuza kandi Imana yagusapotingiramo cyane cyane biba bidusaba kurindira ku Mana. Imana yo irindira gusubiza. Ukuvuga ngo kuri gospel irimo amafaranga nta mpamvu yo kujya hanze. Imana ya providing inzira Imana ya providing ushobora no kutaguha mwene amafaranga y'abantu baguhamagaye gutyo. Iyo hari umugisha mwinshi uba muri murimo w'Imana. Imana ibizi ibyo mukeneye byose ira providing. Nta kintu na kimwe dukenera. Abana ntibakenera ibyo kurya ngo bakenera imyambaro ntibabibure kandi nta n'uwo twasabye usanga Imana igenda providing. Ubu ntabwo ushobora gukorera Imana ngo ureke guproviding. Irabikora ifite uko nibigenza. Yes murakoze cyane. Hanyuma wenda mbere yuko wenda tugana ku musozo sinzi nimba hari abantu wenda tuva kuri iyo ntuzo ya music hari abantu mwashimira wenda bagiye baba supportinga buriya biba byiza ko ushimira ni ikintu cyiza cyane. Ntago umuntu yikuza ngo azamuke sibyo
gushimira ni byiza niba nabahe bantu bagiye babafasha mu rugendo rwanyu rwa music bivuga butumwa natekereza ko abahanzi benshi baradufashe baratuganirije abangaba bari basanzweho Gahongayire twaraganiriye mu Wimana twaraganiriye cyane René Patrick twaraganiriye Promises Ministry cyane cyane ko tunayibamo twagiye tugiramo ibihe byiza byo gusenga Ben na Chance twaraganiriye n'ibindi Israel Mbonyi twaraganiriye Adrien Misigaro n'abahanzi bose bagiye batuganiza cyane tutangiye gukora indirimbo bose twagiye tuganira ibintu byiza cyane no kuvuga ngo abahanzi bose bagoze babaye hafi cyane mu gutegura cyangwa mu kuvuga butumwa bwanyu bwa buri munsi Imana ibaha umugisha gufashanya ni byiza hanyuma ngeze ku bibazo ngiye kubabaza ibibazo sibyo ngiye kubabaza ibibazo muransubiza mubaye honest sibyo ndabaza James&Daniella kuri side yabo sibyo ndagira ngo mere kuri James ninde muntu sibyo muririmbana ninde muntu byajennye kuba muri kumurabona iyo muririmbana muntu mukundana sibyo ukajya kuri stage cyangwa ukaririmba ugatekereza kwaje sinzi nimba mwe byarababayeho ariko byize bikubaho ukundana na Daniella muririmbana muri team imwe wenda wabona wenda hari ukuntu urindi cyangwa ari ukuntu ucuranze bitegeze ko bitutekerezawe bikakujena ukuntu kubera ko hari sinigeze mbibona ahubwo niwe ahubwo amakosa yose numvaga nayakora ariwe turi kumwe kuko niyo numvaga nisanzuyeho cyane ariko sinzi niba ari cyo warubajije neza ariko iyo ukundana n'umuntu nuko intege nke zawe niba ugomba kuzibona niwe ahubwo byambabazaga iyo yabaga adahari kuko iyo yabonaga ikosa niwe wazaga ku ruhande akambwira ati rero kiriya kintu ntabwo cyagenze neza utazagikore gutya ndetse nanjye nuko byagendaga yego nawe ntabwo byakujeni kuba mukundana muririmbana muri korari imwe ntabwo byanjenye ko yasanze cyane ndirimba kabanje kuba inshuti cyane rero aho ngo ubushuti buri deep nibwo bwagumye kuganza cyane kurusha uko turabafiyanse wow Daniella ninde muntu kuri mwebwe iyo mugiye kuryama ninde ukunda gusenga hagati yanyu reka mbaze Daniella nta wundi mbajije apana mwese ibyo byose hari umuntu ukunda gutangiza isengesho ninde uko bimeze turasenga twembi ariko hari uyobora isengesho ko dusenge hari igihe mbivuga hari n'igihe bivuga ko ntabwo bishoboka ko twaryama tutabikoze ni ukuvuga ngo biterwa ntibishoboka ntabwo bishoboka okay murakoze cyane ikindi ninde muri mwebwe wihutira gusaba imbabazi imbere y'undi Daniella ukareba James mbwira ibyo byose muriyize ariko ribabwira ngo twese iyo umwe yakoze ikoze thank you ubu ni umuco twigishije dutangiye kubana actually iki kintu nakigira n'inama ku bantu bagiye gushaka cyangwa se n'abantu bari bashakanye gusaba imbabazi ni umuti w'ibintu byinshi mu rugo rero icyo ni ikintu twaganiriye tugitangira kubana kuvuga ngo iyo nkoze agakosa ndasaba imbabazi nawe nuko nguko that's the truth very honest sure okay muri mwe ushobora kurara rwose ntabwo ushobora kurara mudasabanye imbabazi okay none muri mwebwe ninde muntu urakara cyane kurusha undi iyo kantu kabayo urabona twese tugira uburyo tufatamo ibintu sibyo uko ikintu cyambabaza nagariko cyakubabaza cyangwa uko cyamubaza ko yo cyakubabaza ushobora kukihanganira wenda akarakara akanya gato cyangwa akaba yamena nk'ibintu cyangwa akashaka kunabigenza so mwese uburakari buri kuri level y'umuntu ababaye ibyo sindabibona Daniella kumena amasahani oya ntabwo biraba kumena amasahani kurakara kwa ninde muntu nyine
oya kurakara nta muntu bitabaho Juliet nta muntu bitabaho kuko niba nkoze ikintu kikamubaza niba urakara cyane kundusha niba nkoreye ikintu kikambabaza ni ingenzi babara cyane ariko nibisanzwe ntago byamara 5 minutes kuko ni itegeko twihaye ko buri muntu agomba gusaba imbabazi nyuma y'iminota 5 binashobotse buri minota 5 abwira umuntu ukunda ngo mbabarira kugira ngo ubuzima bw'urwanyu bukomeze ntarabona mwene ubwonga kari ari umuntu tujye tubona ko uri televiziyo mu makuru ngo abagabo barwanye ntago bijya bibaho okay James kuri wowe Daniella yari umukobwa wa mbere mwakundanye kuko ntago ari uwa mbere yari mu kangahe yari mu gatatu wow Daniella wa kabiri ya yari nko kabiri wow James nakaiga kuryo wakoreye muri secondaire muri secondaire ukibamo ukavuga akakana nakuze nkunda Imana cyane ariko nageze muri mu wa kane secondaire njya muri internat nakundaga ibintu byo kubyina drama na dance moderne okay nagezeyo imbyina dance moderne cyane karahari ari umusitari kuri dance moderne muri icyo kigo okay Daniella we nakekano kuri muri secondaire tasibagirwa akano ko muri secondaire munakira umwana nyine bari umwana yego ako nyine umuntu wese wize muri secondaire akano kamushimishaga no gutoroka warabikoze nari twari duturanye n'umukuze rero weekend umvaga nyine niba ari ukubeshya washaka uburyo nyine ugenda ukajya kurya ibyo kurya byo mu rugo ko cyane cyane umaze iminsi urya ibyo kurya byo mu internet kumva ntago biri kujyamo neza byakubayeho buri weekend waragendaga baratorokaga ntago ari buri weekend ariko nageragezaga nyine nari umunyeshuri mwiza naho naje no kuba doyenne mu kigo cy'abafrere nyahize imyaka 6 anyway muri Saint Joseph yagukibuye ako nyine nta urumva ko nagerageza kwitwara neza ariko kandi bari bakakuziho oya ntago bari bakaziho kabaga rimwe na rimwe yari umuyobozi of course yihagurushya nk'umuyobozi nihagurushya rwose yagiye nka head girl okay hanyuma twenda tugana ku musozo bagira ngo wenda mugendere message ku bantu bose badukurikiye cyangwa ku bantu bakunda indirimbo za gospel ziramya Imana zihimbaza mutubwire nihe message mwabagenera muri rusange ese hari icyo twakosora muri rusange duhuza imbaraga hari ikibura muri gospel nyine abahanzi cyangwa abayakira ibyo ari byo byose n'abahanzi ariko tureba kuri side y'abahanzi yabavuga butumwa muri rusange turi no kuri side y'ababwa n'abakira ubutumwa yes kamere kuri wowe abahanzi bo ikintu nababwira cyo niyo uri umukristo tanga ubutumwa bwa Kristo ubutumwa bwa Kristo buri very clear muri Bibiliya ugomba kubwira ibintu abantu bya Kristo hari ibintu byinshi bwira abakristo reka nze mvuge kuri icyo kintu wenda nubwo numva ari sibyo wenda n'ababyumva nabi ariko abakristo bakeneye kumva abantu bakeneye kumva ukuri kurusha ibintu bibashimisha mu mitima yabo kuko akenshi ukuri biravuga ngo ijambo ry'Imana ni inkota y'ubugi bubiri no kuvuga ngo niba dutanga ubutumwa budatuma umuntu yisuzuma icyo ni numva ari ikintu kigomba guhinduka kuko kuririmbira abantu bagaserebura ejo ari umuriro that's the truth gupfa nta muntu n'uyu munsi napfa ntawe uzi umuntu kandi na Yesu yanaza rero ni byiza ko tubwira abantu ibintu bituma bajya muri Bibiliya ibintu bituma bareba mu mitima yabo bakareba ibintu bitari bagomba guhindura mu buzima bwabo kurusha uko tubabwira ibintu bibanezeza ndetse aho ngaho niho gospel itandukaniye n'indi miziki yose gospel ntigomba gutuma userebura gospel igomba gutuma utunganira Imana rero ni icyo ngicyo navuga ndatekereza ko nabumva umuziki nabo bagomba kureba umuziki utuma indirimbo zituma bahinduka atari indirimbo zituma bakomeza kubyinira ku byaha byabo cyangwa se ku
ku byaha byabo ku myitwarire yabo. ya turakoze cyane birumvikana. Daniella, wenda mbere yuko uduha message yawe kuri side yawe sibyo, ndagira ngo utubwire ku giti cyawe wowe mbere yuko uba umudamu sibyo, wabaye umukobwa, wabaye ufite ibyo waciyemo byinshi, ufite uburyo wari umukobwa mwiza, ufite uburyo iki kintu ntabwo njya mbura kukivuga kuko nzi yuko haba hari abana b'abakobwa benshi badukurikiranye, haba hari abana benshi baca mu buzima waciyemo cyangwa nanjye naciyemo sibyo, bahura n'ibyo waciyemo. Ndagira ngo kuri side yawe utubwire niki kintu mu buzima gishobora gufasha umukobwa kugera ku ntego ye kandi akayigeraho mu buryo bwiza bidaciye mu buryo butari bwiza. icyo numva nta kindi, umuntu wese utegereza Imana asubizwamo imbaraga. Ku bantu bagifite amahirwe yo kuba bakiri abakobwa, no kuba mama ni umugisha munini cyane, ariko kuri bariya bakiri mu bukobwa nabasaba gutekereza ku Mana kurusha ibindi bintu byose, gukunda Imana, kugisha Imana inama, kuyigisha inama, kuko iyo ufite Yesu mu buzima bwawe arakuyobora, akwereka inzira nziza zo gucamo, akugira inama ku byo ukora byose, kandi umutima nama Holy Spirit arakubwira niba wakoze n'ikintu kiba kwati iki kintu ntuzacyongere. Cyane cyane kijya kitugora nk'abakobwa nuko hakanira umwuka wera tukanga kumva ibyo arimo aratubwira tukabishyira hari, ariko ijwi ry'umwuka wera rihora rivuga, n'abakora ibyo bakora byose aravuga akamwihorera. Rero icyo nifuza nuko umukobwa wese yajya yumvira ijwi ry'Imana ku byo akora byose, yagera ku cyo yifuza byose. Urakoze cyane. Noneho tanga message ya wenda ku bahanzi muri rusange. Abahanzi muri rusange message natanga kandi nize maze kubona ko ntacyo umuntu umukristo nyawe yageraho adasoma ijambo. Ijambo ry'Imana ririmo byose, ririmo message dukeneye, message y'ukuri. Rero abakristo benshi hano hanze benshi cyane n'abaririmbyi ntabwo twita ku ijambo ry'Imana. N'abahanzi hari igihe atekereza amagambo akaba yahimba kumva nyine ari byo wenda yarose cyangwa yatekereje, ariko akaba atanasomye Bibiliya. Hari abantu nyine bafite izo mpano, ariko Bibiliya irimo byose, irimo ubutumwa bwiza. Ibyo wifuza kuba wakira mu ndirimbo biri mu butumwa bwiza bwa Bibiliya. Ndibaza ko niyo message, gusoma Bibiliya umenya byinshi utaruzi, ku buryo usanga uri kuvuga ati sinabagahe. Rero gusoma Bibiliya ni ikintu kiri important kurenza ibindi bintu byose. Kuri side yawe James, kuba umusitari byakubangamira bigatuma uva mu nzira y'agakiza, bishobora kubera inzitizi yo kuva mu gakiza kumenyekana ntibishoboka, ariko benshi birabagwisha. Ugasanga wenda nimba nzi ko Juri ndi umusitari, hari ukuntu ndakunzwe kuri hit wa mugani w'abantu bavuga, ariko ugasanga amavuta y'abantu aragenda amanuka bitewe na ka kantu ntabwo bijya. Ntekereza ko umuntu waguye akora ubusitari aba atarakijwe neza, aba yaragiyemo afite icyo ashaka, yaba yaragiyemo mu kigare cyangwa se kubera impano, kandi wenda kubera ko avuye mu rusengero. Kandi abantu bari mu rusengero bose ntabwo bari abakristo. Ubukristo ni umubano wawe n'Imana, personal fellowship yawe kuba usabana n'Imana, nibwo bukristo. Rero ntekereza ko umuntu wese wagushwa no kumenyekana cyane ntabwo ari umukristo. Urakoze cyane. Ntabwo bigeze bibaba nko kumenyekana mukumva ko bigiye kuba ikibazo? Daniella, wowe ni wowe umenya ukuntu bimanaginga. Iyo utabashije kubimanaginga nawe birakwica, ariko tuzi ko inzira turimo turagana ari iyo mu ijuru. Nta mpamvu zo gushyuhira ibintu bya hano mwese kuko nta mumaro bifite. Kandi kurushaho kumenyekana niko Satani arushaho kugendaho cyane. Ikintu nakongeraho kumenyekana, iyo uri umukristo umenya ko byose ni kubw'Imana, uriho kubw'Imana, n'ibintu byose guha ni kubwayo. Iyo wamenye icyo kintu nta kintu kimwe gishoboka. Menya ko kuba wamenyekanye
ahubwo nibaza nicekinga umutima nkavuga ati niye message Imana ishaka ko mbwira abantu ba bose bankurikira rero kumenyekana no muri Imana wamenyekanye muri wowe ntago ari wowe ugomba guca bugufi Imana ikagaragara. Yes, murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. yego